Mwaramutse neza inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Ndabifuriza rero gutangira weekend neza. Uwiteka abaho umugisha abarinde, Uwiteka abaho umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uwiteka abaho umugisha abarebe neza abahe amahoro. Mu kiganiro cyabanjirije iki ngiki twarebaga ku bijyanye na Noheli, niba ari umunsi uturuka ku Mana, umunsi mukuru wizihizwa uturuka ku Mana cyangwa uturuka ku mubi. Twasanze uturuka ku mubi. Ibimenyetso nabitanze, ibitabo bishobora gusomwa abantu bakabirebamo, nabitanze reference zitandukanye. Ahangaha tugiye kureba itariki Yesu yavukiyeho ni iyihe. Ni iyihe tariki Yesu Kristo yavukiyeho? Ahangaha icyo biza kudufasha, twabanje kubona ko umunsi mukuru wa Noheli uturuka ku kigirwamana cyangwa se ku cyo mu Buperesi, mu bwami bw'Ubuperesi, aho ni muri Irani, Zerivan. Twarebye uburyo Tamuzi yizihizwa icyo gihe, twarebye uburyo wa mugabo Nimrod waje kujya asengwa yari yarubatse umunara w'i Babeli, hanyuma uwo munara w'i Babeli ukaba ariwo abamondiyalisi cyangwa abashaka guhindura isi umudugudu bakayigira imwe, ni ukuvuga ibihugu byose bakabibumbatira mu kintu kimwe, gutyo gutyo. Ndashaka kugira ngo mumenye neza mudashidikanya yuko umunara w'i Babeli usemboriza cyangwa ari ikimenyetso cy'isi imwe, umudugudu umwe bashaka gukora bakoresheje manipulation zitandukanye. Abo n'abana b'umubi n'ababifashamo bose mu kumanipira abantu, bazana indwara z'ibyorezo zo kumara abirabura mbere na mbere, bakazaza gutura mu butaka bwacu. Ariko isi nibamara kwigira umudugudu, noneho za macrochip cyangwa microchip bazazibateramo. Byaratangiye muri izo nkingo barimo bazana, babakontorore bakoresheje izo macrochip. Wanze ibyo bategetse, drone irahari izajya imukurikirana imuhige. Drone ubundi ni imbwa y'umuhigi. Donc muribuka ko twize umuhigi n'uhigwa. Drone ni imbwa y'umuhigi, ni imbwa izajya guhiga uhigwa, kandi izaba ifite n'agasasu ka mizayiro aho ngaho, minimum range gashobora kurasamo distance ikaba wenda ari nka kilometero 2, ku buryo kazagukurikira wananirana kakakugenza uko bashaka, ukuntu kumeze ukuntu. Izo drone nicyo zizamara, izo nano particule barimo babashyiramo bizajya zituma babarukariza. Izo nano particule ziri mu nkingo za covid no mu bindi. Ngaho aho bashaka kubamarira bafite gahunda, ndabemera bafite gahunda. Ahubwo abana b'Imana niba usanga badafite gahunda, ariko abana b'umubi bafite gahunda, barayifite, bazi ibyo barimo. Ariko abana b'Imana bari mu midabagiro, sinzi ibyo barimo. Ariko abana b'umubi baraje babakangure, niba babakangura bazabashyitsamo umurindi, ubwo ubundi munyanyagire, nibwo muzamenya ibyo ndimo mvuga uyu munsi. Ntabwo ndi guta igihe, ndababurira bana b'Uwiteka, nimukanguke. Yesu Kristo ntabwo yavutse ku itariki 25 z'ukwa 12, ndetse nta nubwo yavukiye i Betelehemu. Yesu avukira i Betelehemu, oya, ntabwo ari Betelehemu, barababeshya. Yesu Kristo yavukiye i Nazareti mu nzu ya Yozefu.
kuvuga i Betelehemu impamvu ni iyihe, nayo turi buyirebe. Iyo tariki ya 25 z'ukwa 12 yashyizweho mu kinyejana cya 4 bagendeye ku mibare y'umuntu wihaye Imana witwaga Denis le Petit w'Umumoine. Donc umuntu wari warihaye Imana kwa uwo Mumoine. Imibare yakoze yasanze Yesu yaravutse kuri 25 z'ukwa 12. Imibare yakoze nuko ariko aba specialiste benshi mu mibare no mu kubara ibyo ngibyo basanga Yesu Kristo yaravutse imyaka 6 muri 6, kuva muri 6 kugera muri 4 mbere y'igihe bavuga yavukiye, ndetse bakavuga yuko yavutse mbere y'urupfu rwa Herode le Grand, Herode mukuru wapfuye mu mwaka wa 4. Rero ikosa rindi ririho rikomeye nuko kuva hasi muri Kiliziya Gatolika hasi kugera hejuru, iryo kosa nta n'uwigeze arijyaho impaka. Ariko mu mwaka wa 2012 mu gitabo cye cya 3 muri tome ya 3 kuri trilogy yerekeye ubuto bwa Yesu Kristo, Papa Benoit wa 16 yemeza ko uwihaye Imana witwaga Denis le Petit yibeshye imyaka ho mikeya ku ivuka rya Yesu. Akavuga ati ivuka rya Yesu ryabayeho mbere ho gatoya kuri icyo gihe avuga, ndetse ryabayeho imyaka 6, hagati y'imyaka 6 n'imyaka 4 uhereye ku mwaka wa mbere bavuga. Mu Busuwisi i Geneve witwa Andreas Dewira akaba ari umuprofeseri mu byerekeye isezerano rishya muri iyo universite yigishamo, nawe akoresha iyo mibare y'uko Yesu yaba yaravutse imyaka 6 cyangwa 4 mbere y'umwaka wa mbere. Ngayo nguko. Hanyuma rero tugiye kureba ibindi, turabijyanamo gahoro gahoro, muragenda mubona za reference mugende mubireba neza. Mu bivuga ku buto bwa Yesu Kristo, umwanditsi umwevangeliste Matayo na Luka usanga bavuguruzanya mu kuvuga aho Yesu yavukiye. Bakavuga yuko yavukiye i Betelehemu muri Yudaya mu gihe cy'umwami Herode. Ubwo ni muri Matayo igice cya 2:1. Ariko wareba ugasanga Yesu Kristo ntiyavukiye i Betelehemu, ahubwo yavukiye i Nazareti i Galileya. Hanyuma umwanditsi wa Bibiliya Luka akavuga yuko ibarura rya Quirinius n'urugendo rwa Yosefu i Betelehemu wari wo murwa wa Dawidi byari uburyo bwo kwandika no kumvisha yuko Yesu yaraje mu nzira ya Dawudi no mu buryo no mu murongo mu murari wa Mesiya uturuka kuri Dawudi, kugira ngo bihuze n'ubuhanuzi. Ariko ikigaragara twagumana i Nazareti ko ariho yavukiye nk'uko Andreas abivuga. Akenshi rero bakunze kuvuga yuko na Yesu iyo bavuga Yesu umunazareti cyangwa Jésus le Nazaréen. Ariko ahangaha ndagira ngo njye mbabwire ku giti cyanjye yuko Yesu Kristo kumwita le Nazaréen cyangwa umunazareti
hari hariho gurupe y'abantu bitwaga abanazareti, yari ihagarariwe, yari ikuriwe na Yohana Umubatiza. Abo babaga ahantu bigunze nk'uko Yohana yabayeho, ntibiyogoshaga, ntibashakaga ngo abagore n'ibindi. Tuzagenda tubireba. Hano mubikiwemo akantu kandi karekare nzigishaho nk'imyaka 10. Insibika Claude niziba zitankoreye mu nganzo ngo zikoreye gahunda ya zigoyaje quick mwijosi nuko, ariko ni muhamagaro wanjye je m'en fous bazakore gahunda. Kandi ntabwo binteye ubwoba, ahubwo ni ugutsinda kwanjye. Ariko niba baba batinze gukora gahunda, nzabigisha, nzatanga inyigisho imyaka nk'icumi ku bintu birimo ahangaha. Muzumirwa, muzamenya abanazareti ni bande, muzamenya ngo ese ubuto bwa Yesu Kristo bwabereye hehe, yize ibiki, yabyigiye hehe, byanditse mu bihe bitabo. Urumva, ni ibintu birebire, muzabimenya kandi bizabashimisha. Niyo mpamvu mubona ndimo nkora ibiganiro byinshi uko nshoboye kugira ngo inyigisho z'umwuka zibagereho vuba, avant le grand départ de cette Nsibika Claude. Ndashaka kugira ngo rero mbabwire yuko iyo bavuga Yesu nka Mesiya, aba aje mu murongo n'umurari wa Dawudi, aje mu rubyaro rwa Dawudi wa hehe, w'i Betelehemu. Erega nawe Betelehemu nturi mutoya, muribuka bivuga muri Bibiliya, hakurya y'umugezi Yorodani, Galilaya y'abanyamahanga, y'abapagani. Kari akantu ndagakunda, nzakaganiraho. Turebye rero ubuhamya buvuga yuko Yesu yaje nka Mesiya, nk'umwami ategerejwe n'abayahudi benshi, abajuifu, niho babihuriza nuko umurwa wa Dawudi ari i Betelehemu. Mwareba muri Luka igice cya 2:4, kandi ngo bakavuga yuko nyine uyu Betelehemu ariho hazava uzarisha, uzafata ubwoko bwa Isirayeli akaburagira mu cyanya cyiza gutyo. Matayo igice cya 2:5. Ariko Yesu Kristo uwo mu by'ukuri yavukiye mu nzu ya Yosefu i Nazareti, aho akaba yarahabaye igihe gitoya mu buto bwe, nta n'umuntu umuzi, nta n'umuvuga. Bakazatangira kumuvuga mu myaka 27, 28, aho Yohana Umubatiza yaratangiriye kwigisha, kandi Yohana Umubatiza akaba yari n'inshuti ya Yesu Kristo, bari inshuti, babana no muri groupe yitwa Abanazareti. Ariko noneho akandi kantu kaje kubamo akantu gatangaje, ni uburyo bw'imyandikire ya Bibiliya. Usanga bavuga ukuntu Yesu Kristo yari umuntu wabaye aho ngaho i Nazareti. Nazareti akaba kari akantu nakwita umujyi mutoya, ariko iruhande rwa Nazareti hari umujyi mukuru, umujyi munini. Ni nk'uko navuga bakakubwira Rwampara. Hanyuma Rwampara iri hehe? Hari Rwampara ya mbere n'iya kabiri, hari Nyamirambo, hari Biryogo, aho bose bakavuga. Ariko umuntu ugasanga ntabwo bavuga Nyarugenge. Umuntu uri muri Rwampara hasi ntabwo ashobora kuyoberwa Nyarugenge. Azi neza yuko yego ni Rwampara mu Biryogo nuko, ariko ni Nyarugenge. Nk'uko Nazareti nayo, i Nazareti twafata nka Rwampara.
Muri Bibiliya nta hantu uzabona bavuga umujyi witwa Seforisi. Ni ukubera iki? Iyi Seforisi iri mu birometero 6 mu majyaruguru y'i Nazareti. Akaba ari umujyi wubatswe n'Abaromani, wari urimo hagati y'abaturage bagera ku 12,000 n'abaturage bagera ku 18,000, ku birometero 6 uvuye hehe? I Nazareti, ugana mu majyaruguru ya Nazareti. Ni umujyi munini wari umujyi munini, wari umujyi urimo abantu benshi, urimo ubucuruzi bukomeye, ariko ntabwo bigeze bavuga muri Bibiliya. Ni ukuvuga ngo icyo nshaka kugaragaza ahangaha ni iki: imyandikire ya Bibiliya bafite ikintu bari bakurikije, bari bashimikiye, bashaka kwerekana, ariko ibindi bakabyibagirwa. Bya bindi bibagiwe akenshi byagiye bigaragaza ibinyoma bari barimo n'icyo bari bagamije. Ntabwo ushobora kuvuga ukuntu Yesu Kristo yigishizaga nkaho ngaho urugero mu Rwamara hasi, Rwamara mbere n'iya kabiri, ntagere mu Biryogo kuri 40, ntagere i Nyarugenge mu mujyi ngo yigishirize kuri Rompuwe. Ni nk'uko ari wavuga yuko Yesu yigishirije i Nazareti, Betelehemu, hehe, Yudaya, i Samariya, ariko i Seforisi ntahagere. Ni ibintu bidashoboka. Donc banditse Bibiliya bafite ikintu bagamije, icyo bashaka kwerekana. Bwami nguriya yavutse iki gihe, nguyu mushyira hano, mukurikize hibi, nuko ibintu bari bapanze. Donc manipulation ziri aho ngaho zifite uko zimeze ukuntu. Hanyuma akantu nashakaga kuvuga kandi mukwiye kwitaho, umupapa witwa Libere mu mwaka wa 354 niwe wemeje ko Noheli yajya yizihizwa ku itariki 25 z'ukwa 12. Ibyo ngibyo nabivuzeho, kandi akaba ari umunsi wari waragenewe Sol Invictus, izuba ritigeze ritsindwa. Uyu niwe wabyemeje muri uyu mwaka. Umwastronome witwa Jacques Cassini yaje no kwerekana yuko mu byo babara by'imyaka bari bakwiye kujya bahera no ku mwaka wa 0 ko wabayeho. Ugasanga imyaka noneho Yesu yavutsemo kuyibara usubira inyuma nibwo byoroha, ari naho ahangaha bashingira bavuga yuko yavutse hagati y'imyaka 6 n'8 imbere y'itariki bamuha. Ahangaha ndagira ngo mbabwire yuko imyandikire ya Bibiliya, intego abayanditse bari bafite, icyo bashakaga kugeraho, harimo icyo bita ubupagani bukomeye bwagiye bwihisha inyuma y'ijambo ry'Imana. Bafashe imiranzi y'ubupagani baragenda bayizana mu minsi mikuru nka Noheli, bayizana mu matariki bashyizeho izajya yizirizwaho, bazana n'ibindi bintu tuzagenda tubibona. Ubupagani barabuterura, baraza batereka mu bukirisitu. Ibyo byose bagiye babiterura bakaza bagaterekamo. Umuntu akagenda azi ko ari mu nzira y'Imana, ariko afite n'imihango ya gipagani arimo akoresha. Nibyo koko Uwiteka areba umutima umuntu ajyanye mu idini, areba icyo akurikiye, akavuga ati aranshakisha mu idini nubwo yayobye n'ibiki, ariko hari ijambo rivuga ngo mwahawe ubwenge, nutagira ubwenge nk'ubw'inzoka nzakureka. Imana iravuga ngo shakisha ukuri, shakisha ukuri. Iyo ivuga ngo shakisha ukuri ibivuga ikiza? Imana ntabwo ize. Nanone nuguma aho ngaho ukaba warumvishe iyi mbuzi, ukaba warumvishe ibi ngibi, ntushakisha ukuri ngo ukumenye kandi warabyumvishe, alors là aho ngaho ufite umwaka uvanze n'itaka. Ubwo ngubwo ni akazi kawe. Ariko
niba ubyumvishe shakisha ukuri, nusanga ibyo bavuga muri Bibiliya ari byo ubikurikize, nusanga atari byo ubireke. Ufite nta mahitamo. Nk'uwo mumwane Denis Le Petit mu kinyejana cya 6 nibwo we yatinyutse kuvuga ngo Noheli bajye bayizihiza kuri 25 z'ukwa 12. Noneho nyuma amezi 9 nyuma, mu mwaka wa 753 i Roma, nibwo batangije cycle pascal. Donc ubwo bahereye ku mwaka wa mbere bakarandiriye tugenderaho uyu munsi, ariko bagira ngo babihuze nicyo bita cycle pascal, cycle y'ubupapa. Aho ni muri 753 i Roma. Ahangaha nk'uko nabibabwiye ku mibare y'uriya mumwane witwa Denis Le Petit mu kwibeshya kwe, karandiriye ya Julien yakoraga icyo gihe yafashe indi ntera mu mwaka wa 247 ku butegetsi bw'uwitwa Dioclétien. Bahise bahava bajya ku mwaka wa 532 w'ikibaro cya gikirisitu, mu kubara mu buryo bwa gikirisitu. Ariko bakomeza kugumana ya tariki ya mbere y'ukwa mbere nk'itariki y'umwaka mushya. Itariki ya Noheli yerekana iby'uvuka rya Yesu yashyizweho ku mpamvu zo kwibuka ibintu bitandukanye ku itariki 25 z'ukwa 12, ariko ari no kugira ngo bafixe neza igihe yakorewe circoncision, igihe bagiye kumusiramurira iminsi 8 nyuma y'ivuka rye, ari byo bingana n'itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere ku mwaka wa mbere. Urumva ibyo byabayeho mbere. Niyo mpamvu Papa Benoit wa 16 yabigarutseho akavuga n'uburyo uriya Denis Le Petit yibeshye mu byo yabaze. Umumwane wundi rero witwa Dionysius Exiguus nawe yaravuze ati kwibeshya byabayeho, ariko ntabwo byari bigamije kuyobya abantu, ahubwo hari uguhuza ibintu n'ibindi kugira ngo bye bikorerwa mu gihe runaka. No kuvuga ibintu bya organisation mu bintu by'amadini, bo bagira ibyo borganiza bakabihuza n'amatariki n'igihe runaka n'iki, ariko batabara impact spirituel bizagira ku bantu b'abayoboke babo. Mwese mumaze kubona ukuntu Noheli ijya kugera abantu bashyushye, abantu bagiye mu birere, ibirugu babiciye ku butaka, mo Kigali bayizamutse kuzana za sipure, ibiki, ariko reyeroma ni bike barimo barizihiza itariki y'umubi, barizihiza itariki Nimurodi yavukiyeho, barizihiza itariki yambarizwagaho ikigirwamana n'Imana mpimbano, cyangwa se imana mbi, cyangwa se umwuka mubi Luciferi wari wariswe Zarivan mu bwami bw'Abaperisi muri Irani. Ni Tamuzi se, ni amazina atandukanye, ariko ni umubi barimwo bakorera iyo minsi mikuru. Iyi tariki ya 25 mubimenye neza, ntabwo ariyo Yesu Kristo yavukiyeho. Niyo Noheli ntabwo ari umunsi uturuka ku Uwiteka, barababeshye. Vuvugure alors nimuhindukire mumenye ibyo mwambaza ibyo ari byo, mumenye iyo minsi mikuru uwo murimo muyikorera uwo ari we. Imana ntabwo yababwiye ngo muze mu minsi mikuru ku isi.
aho ngaho ni ukwibeshya gukomeye. Ntabwo ari mu minsi mikuru twaje kwiga, twaje guhamiriza data uwo ari we. Iyo minsi mikuru nta nubwo yakagombye kubayoboza igitugu muri abitwa abakristo nyabo cyangwa se abana b'Imana b'ukuri. Iyo tariki iguterura ite? Itariki iraguterura ikakujyana mu birere? Itariki bigenda bite?